mbere na mbere y'umwijima w'ibihe by'ubuhigi n'ubutaratozi kugera mu bihe byo gucunga amabuye n'ubukorikori kw'inyokomuntu na nyuma cyane y'ibihe by'impinduramatwara y'ubuhinzi y'inganda na siyansi. Niba twemera ko turi mu kiragano gishya cyatumye isi iba nk'umudugudu, tukemera ko ubwenge n'ubumenyi ari imbaraga yageza umuntu ku byo yifuza. Iyi ni Inkorane TV, tubamenyesha ibyo mutazi tukabibutsa ibyo mwibagiwe. Kuri twe ubwenge burarahurwa. Murakaza neza nanone mu nzira njya bukire. Inzira dukomeje kugendanamo na Robert Kiyosaki mu gitabo Rich Dad Poor Dad, aho akomeje kuduhishurira aho abakire batandukaniye n'abakene. Uyu munsi twinjiye mu isomo rya gatanu Robert yise ngo abakire bakora amafaranga. Muri iki gice muzumva uburyo abakire bakoresha bakora amafaranga. Twebwe turi inkorane. Nubundi Robert akomeza agira ati: nabonye ko ubuzima bwa hano ku isi abahanga n'abazi byinshi, nabonye ko ubuzima bwa hano ku isi abahanga n'abazi byinshi atari bo bagira icyo mu byo bakora, ahubwo abifitiye icyizere kandi bagashyira amanga nibo batera imbere. Mu ijoro ryakeye ubwo nari ndimo kwandika nk'uko nkunda kubikora, nafashe akaruhuko maze mfungura televiziyo. Hacagaye ikiganiro cyagarukaga ku mateka y'umusore ukiri muto witwa Alexander Graham Bell. Uyu wari umusore ubwo yavumburaga telefone bwa mbere, bitewe n'uko yigishaga abantu bafite ubumuga bwo kutumva, bimuviramo kwiga uburyo amajwi yayo ahuza n'amashanyarazi bituma avumbura telefone bwa mbere mu mateka y'isi. Mu kiganiro cyagarukaga ku mateka ye bagaragazaga ukuntu amaze kuvumbura telefone, abamugana bashaka kugura iyo telefone ngo bajye bayicuruza babaye benshi ku buryo byendaga no kumusaza. Yaje gushaka kugurisha icyo gihangano cye gishya ndetse na kampani ye yari ikiri nto cyane icyo gihe, maze akomanga ku kigo rutura cyitwa Western Union agisaba ko cyabimugurira. Yasabaga ko bamuha $100,000 by'amadolari kuri iyo kampani ye n'icyo gihangano gishya yari yavumbuye. Wayoboraga icyo kigo cya Western Union ngo yaramurebye aramuhakanira, amubwira ko amafaranga asaba ari menshi cyane ko yakabije kwifuza. Ibyakurikiyeho ni amateka maremare ntabasha kuwabwira ubu, ariko icyo mwamenya ni uko ibyo byabaye itangiriro ry'ivuka ry'ikigo rutura gipima amamiliyari n'amamiliyari cyaje kwitwa AT&T cyamuhinduye umuherwe. Nyuma y'icyo kiganiro cyagarukaga ku mateka y'uwo muvumbuzi wahindutse umukire kubera ubuvumbuzi bwe, kuri televiziyo n'ubundi haciyeho amakuru maze bagaragaza indi nkuru y'umugabo uri mu myaka nka 45. Uwo mugabo ikigo yakoreraga cyari cyamwirukanye, maze akoranya abana be n'umugore we baza kwinginga nyir'ikigo yakoreraga. Abanyamakuru bakomeje kumugaragaza ari kwinginga abazamu ngo bamureke yinjira avugane n'umukoresha, ngo hari hashize igihe aguze inzu rero ngo yari afite ubwoba bwinshi ko natakaza akazi ntiyanze ashobora kuyakwa, kuko yayihaye ku ideni bakiyishyura ku mushahara yakoreraga muri icyo kigo. Maze kureba izo nkuru zombi byatumye mbiha umwanya munini mbitekerezaho cyane. Kuva mu mwaka w'1984 nakoraga umwuga wo kwigisha kinyamwuga. Nabigiriyemo ibihe byiza rwose, ariko nanone byari ibihe byiganjemo ibizazane byinshi. Gusa muri byose hari ikintu cy'ingenzi nabonye twese abantu duhuriyeho nanjye ndimo. Nabonye ko burya twese twibitseho ubushobozi ndengakamere kandi tukaba twibitseho impano zitangaje cyane. Nyamara nubwo bimeze bityo, hari ikintu gikomeye gituma benshi muri twe badatera imbere ahubwo bakarushaho gusubira inyuma.
nabonye ko icyo kintu ari ukwishidikanyaho. Nabonye ko abenshi tutabuzwa gutera imbere n'ubumenyi buke cyangwa se ubushobozi buke dufite, ahubwo dusubizwa inyuma no kutigirira icyizere. Gusa ubwo burwayi hari abo bwibasira cyane kurusha abandi. Iyo turangije amashuri twese tuba tubizi ko igifite agaciro atari impamya ubushobozi n'amanota menshi bizaduteza imbere. Mu isi y'umurimo n'ubuzima busanzwe, uburyo igifite agaciro kirenze cyane hari ikirusha agaciro impamya ubushobozi n'amanota. Icyo kintu hari ubwo nkunda kucyita amazina atandukanye arimo gushira amanga, kwigirira icyizere, kwiyobora, kwiyemera no kwiyemeza n'ibindi byinshi. Abonye kwibyo kwa byita kose ariko ko ari byo bigena hazaza buri wese muri twe, kurusha uko hagirwa n'amanota meza yo mu ishuri cyangwa se impamya bushobozi z'ikirenga. Imbere muri buri wese muri twe ibyo bintu biba biturimo, nyamara si ibyo gusa kuko hari n'urundi ruhande runyuranye na byo rutubamo, akaba ari rwo rutuma bamwe muri twe bemera gupfukamira abandi no kubinginga ngo babakoreshe. Mu bihe maze nkora kandi nitegereza, nabonye neza ko ibyo byose bindimo mu buryo karemano. Nyamara nk'umwarimu kandi uhora witegereza cyane, nasanze ubwoba no kutigirira icyizere ari cyo cya mbere kibuza abantu gutera imbere, bikababuza gukoresha ubushobozi ndengakamere buri wese yifitemo. Umutima wanjye washenguwe no kubona abanyeshuri bashobora kumenya igisubizo ariko bakananirwa kugikoresha. Rwose muri ubu buzima bazi byinshi si bo batera imbere, ahubwo abashira amanga bakigirira icyizere ni bo batera imbere. Mu bunararibonye maze kugira, nabonye ko iterambere mu by'ubukungu risaba ubushobozi bwo gukora hamwe no kwigirira icyizere cyangwa se ari byo nita gushira amanga. Nabonye ko iyo ubwoba buganje ubuhanga wifitemo, byose bizambuga pfubusa. Mu mashuri nigisha nkomeza gusaba abo nigisha rwose kwiga gufata risque cyangwa se kwiyemeza, gushira ubwoba bagakoresha ubuhanga bifitemo bagahindura ubwoba mu imbaraga z'ubutsinzi. Ibi kandi birakora kuri bamwe ariko abandi bikabananira bikabazambana. Nabonye neza ko abenshi iyo bigeze ku ngingo y'amafaranga n'ubukire, abenshi bahitamo gukora ibyoroshye kandi bitabashyira mu kaga. Ibyo byatumye nshyiraho uburyo bwo kwibaza ibibazo nka: kuki ari ngombwa kwiyemeza cyangwa se gufata risque? Kuki ari ngombwa cyane kuzamura ubuhanga bwanjye ku mikorere y'amafaranga? Kuki ari ingenzi cyane kugira ubumenyi ku mikorere y'amafaranga? Nanone igisubizo ntanga kiba cyoroshye ni ukugira ngo ubashe kugira inzira nyinshi cyangwa se several options. Hari impinduka nyinshi cyane zidutegereje mu bihe biri imbere. Mu bihe tuganamo tuzabona abantu bakiri bato bahanga ibintu by'ingirakamaro nka Alexander Graham Bell, tuzabona amagana y'abameze nka Bill Gates n'ibigo bikomeye nka Microsoft bihangwa buri mwaka hirya no hino ku isi. Ariko ku rundi ruhande, benshi bazaba barushaho gucupira, gukina no kurushaho gusigara inyuma. Ibyo kandi bituma nongera kukubaza nti: kuki ari ngombwa gukuza ubuhanga bwawe mu by'ubutunzi? Iki kibazo ndatekereza ko nta wundi wagisubiza kiretse wowe wenyine. Ariko njyewe singira ubwoba burya nagusubiza uko mbyumva ku giti cyanjye. Ni ngombwa cyane gukaza ubuhanga bwanjye mu by'umutungo, kuko nabonye ari bwo buryo bwiza bwo kubaho neza ukanezezwa n'ubuzima. Nanezezwa no kwitegura impinduka zidutegereje mu bihe bizaza aho kuba mu barwanya impinduka. Nakishimira kuba mu binjiza amamiliyoni aho kuba mu bakomeza gusaba akazi no gusaba ko bakongezwa imishahara. Igihe turimo kirihariye rwose mu mateka yose y'inyokomuntu. Ndatekereza ko hari igihe kizagera abo mu biragano bizaza bakajya basubiza amaso inyuma bakabona ukuntu ibi bihe turimo byabaye ibihe bidasanzwe. Niba
ntibazabura kubona ko ari ibihe by'iherezo ry'ibya kera bishaje n'intangiriro ry'ibihe bishya. Impamvu rero ugomba gukaza ubuhanga bwawe mu butunzi ni ukugira ngo uzakungahare kandi unezererwe ibyo bihe. Ariko sinabura kubabwira ko ku rundi ruhande abandi bazahakubitikira. Kizaba igihe cyo kureba bamwe batumbagira mu bicu, abandi barushaho gusubira hasi cyane. Murabizi ko ubutaka wari umutungo ufite agaciro gakomeye mu myaka 300 ishize. Umuntu rwose wabaga yarigwijeho ubutaka yabaga akomeye. Nyamara haje kubaho ibindi bihe ubukungu busigara ari inganda. Ibi kandi nibyo byatumye Amerika itumbagira ikaba igihangange. Icyo gihe ba nyiri inganda babaga aribo batunzi bakomeye. Nyamara burya ngo ntagahoraga hanze kandi ngo burya sibona. Uyu munsi umutungo ukomeye ni amakuru n'ubumenyi. Umuntu ufite amakuru menshi kandi y'ingirakamaro ni umutunzi ukomeye. Gusa ikibazo gikomeye ni uko amakuru yo rwose yirirwa kandi akararagaruka hirya no hino ku muvuduko nk'urumuri. Ubukungu n'ubukire bwa none ntibwemerera uwo ari we wese washaka kubufungirana ahantu hamwe runaka agashyiraho imipaka nk'uko ku butaka n'inganda byari bimeze. Ibi rero bituma impinduka zihuta cyane. Mu bihe bizaza hazakomeza kubaho abantu benshi batumbagira mu bushorishori bwo gutunga amamiliyari menshi cyane, nubwo ku rundi ruhande bitazasigana n'umubare munini w'abazakomeza gusigara inyuma. Cyane ariko ntibatera imbere kubera ko bakomeza kugendera ku mahame ya kera yashaje. Bo bashaka ko ibintu byaguma uko byahoze, ntibakozwa iby'impinduka. Nzi benshi bari gutakaza ibyo bari baragezeho nk'amazu, akazi n'ibindi, hanyuma bagakomeza kugereka amakosa ku iterambere ry'ikoranabuhanga, ubutegetsi cyangwa se abakoresha babo. Rwose birababaje kuba batabasha kwibaza ko ikibazo cyaba ari ubwabo. Iyo bisuzumye neza ubona ko bakomeza kwizirika ku bitekerezo bishaje bya kera, bikababera imitungo isohora amafaranga yabo. Bikomeza kubabera imitungo isohora amafaranga kuko bananirwa kumva ko nubwo ibyo bitekerezo byari umutungo winjiza amafaranga ejo hashize, ariko ko ejo hashize hagiye nyine kandi ko hatazagaruka. Mu bihe byashize hari ubwo narimo nigisha abantu imikorere y'amafaranga nifashishije umukino w'ikoranabuhanga navumbuye witwa cash flow. Uwo mukino w'ikoranabuhanga wigisha abantu uko amafaranga akora. Iyo rero abantu bawukina babona neza imikoranire n'imikorere y'amafaranga yinjira, asohoka n'asigara. Abawukina biga ukuntu imikoranire y'amafaranga yinjiza n'amafaranga asohoka n'uburyo urugendo ruca muri ibyo byose rugera ku butsinzi. Iyo ayo winjiza avuye mu mitungo yawe ibyara amafaranga abaye menshi kurusha ayo usohora cyangwa se ukenera mu buzima busanzwe. Iyo ugeze kuri iyo ntego nibwo uba ucitse umutego kirimbuzi mu by'umutungo ukomeza gufata benshi. Nyamara igitangaje hari benshi bakunda uwo mukino, hari abawanga, hari n'abandi rwose unanira. Muri ibyo bihe rero hari inshuti yanjye yari yatumiye indi nshuti yayo yari imaze igihe itandukanye n'umugabo. Uko gutandukana kwabo ngo kwamusize mu manegeka cyane, maze rero iyo nshuti ye imutumira mu masomo ntanga arishima kuko ngo yumva ko wenda yamugirira akamaro. Nyamara hageze nawe yaje mu bananiwe gusobanukirwa isomo ry'ingenzi. Yabanje kunezerwa cyane rwose agaragaza ko abonye ubwato bumwambutsa inyanja yari yaramuzengereje. Nyamara ubwo mugenzi we yamusobanuriraga uko bikora agendeye ku mibare yayinjiza n'asohoka, biramurakaza cyane kuko n'ubusanzwe we atakundaga ibintu birimo imibare myinshi. Nyuma y'ishuri ya nshuti yaranyegereye imbwira ko rwose byamurakaje cyane kuko yari yaje azi ko aje kwiga ishoramari. Ariko akabona umwanya wose twamaze dukina uwo mukino wa cash flow, inshuti ye yagerageje kumbaza niba abona ibyo uwo mukino wagaragazaga bihura neza n'ibiri mu buzima bwe.
kibyo mvu mujinya wari yongereye ahubwo asaba ko yasubizwa amafaranga yari yishyuye ngo yige. Yumvaga ari nko kumukora mu gisebe kuko byamwibutsa guko ibyo umutungo byakomeje kumugora mu buzima bwe bwose. Yarasisibiranyije rwose maze amafaranga yari yasubizwa aritahira. Ikintu nakoze ishurira umuntu imyitwarire ye n'uburyo imikoreshereze y'amafaranga yubakitse mu mwanya wo guhagarara imbere yawe nkakubwira amagambo menshi nk'uko abarimu babikora. Iyo mikino iguha ibigukwira ibindi byose ikabikwereka. Wa mugore wivumbuye akareka kwigira kuri ya mikino, igihe cyarageze aracuruka maze ahamagara mugenzi we amubwira ko yasubije amaso inyuma akabona neza neza uko ya mikino yamwishyuriye imyitwarire ye. Yavuze ukuntu yababajwe no gutandukana n'umugabo we kandi akiri muto. Mu myaka 20 bamaranye ngo batandukanye nta kintu barageraho mu by'imitungo yinjiza amafaranga. Umubano wabo rwose ngo wabaye nk'imfabusa kuko nta kintu gifatika wabagejejeho. Yabonye neza ko icyatumye yanga gukomeza gukina uriya mukino atari uko atabashaga gusobanukirwa imibare, nyamara ko byatewe n'uko ngo we yatekerezaga ko kumenya iby'imitungo ari inshingano z'abagabo gusa, we akumva ko bitamureba. We yakomezaga kwibera mu rugo akora akazi ko mu rugo maze umugabo akaba ari we wita ku by'imitungo n'amafaranga. Nyamara ngo yaje kubona neza ko mu myaka 5 yari yabanje umugabo yagendaga amuhisha amafaranga ku ruhande. Yatewe umujinya cyane no kubona atarigeze amenya aho ayo mafaranga yajyaga, ndetse akanagirira ishyari undi mugore ayo mafaranga yajyamo. Nyamara nk'uko iriya mikino y'ikoranabuhanga ibikora, n'isi ntihwema kutugaragariza imikorere y'ibintu n'uko tubyitwaramo. Umuntu wese uri maso akomeza kwiga byinshi. Uriya mukino ufasha umuntu kubona neza ishusho y'ibimwerekeye yo ku mikoreshereze y'umutungo. Nk'urugero, iyo ufashe ikarita y'ubwato nk'uriya mukino, umukino uhita ukwereka ko bizagushora mu madeni, maze ukakubaza uti ni izihe ngamba ufite zizatuma wishyura, ni izihe nzira zinjiza amafaranga uzakoresha wishyura. Gufasha abawukina gutekereza uburyo bwo kurema inzira nyinshi zibyara amafaranga zabafasha kubageza ku byo bifuza niyo ntego y'uyu mukino. Hari ibihumbi byinshi by'abantu bakinnye umukino hirya no hino ku isi. Gusa icyo nabonye mu bawukina, abikora mu mutego w'injangwe n'imbeba vuba ari abasobanukiwe imibare, bakarangwa no guhanga udushya mu nzira y'imikorere y'amafaranga. Abo rwose babona inzira nyinshi zinjiza amafaranga, bafata risiki ariko babanje kubara neza uko zizabinjiriza. Nyamara ku rundi ruhande, abo uyu mukino ukunda kugora cyane ni abatabasha gusobanukirwa imibare kandi bakagendera ku ishoramari. Hari n'abandi rwose bakina umukino bakabona amafaranga menshi ariko bagakomeza kubura icyo bayakoresha. Nubwo babona amafaranga ariko ntibibabuza gukomeza gusigara inyuma. Kandi uko ni nako bimeze mu buzima. Hari abantu benshi babona amafaranga menshi ariko n'ubundi ntibatera imbere. Kwanga kwagura imbago zawe mu ishoramari ntibitandukanye no gukomeza kugundira ibitekerezo bishaje nk'uko twabibonye haruguru.
nyamara kandi kuko natwe igihe kiba kidusiga iri somo tubaye turisubikiye aha tuzarisubuka utaha ni kuwa mbere utaha hano ku muyoboro bamenyesha ibyo mutazi ukayibutsa ibyo mwibagiwe.